Ibyo koko ntiwibeshe ku mwanzi Kayumba Nyamwasa, umwanzi w'igihugu cy'u Rwanda, nyuma y'amagambo menshi atangaje. Ni amagambo yatangarije Rusagara mu kiganiro bakoranye kuri Twitter cyamaze amasaha abiri. Ni Kayumba Nyamwasa wavuze amagambo menshi akomeye, harimo guharabika ubutegetsi bw'u Rwanda, ibinyoma byuzuye ibindi, yewe nta n'ukuri na guto yigeze ashiramo. Nyuma y'ayo magambo menshi yavuze ku mbuga nkoranyambaga, Kayumba Nyamwasa bagiye bamwibutsa urukundo u Rwanda ndetse n'abanyarwanda bafitiye nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'umuryango. Nyuma y'ayo magambo ya Kayumba Nyamwasa yatangarije ku rukuta rwa X kuri Twitter yari yafunguye mu minota 30, dore ko ngo ari umugabo ngo wihisha cyane, ngo ahanini akaba abarizwa mu myobo ng'inyaga. Uyu Kayumba Nyamwasa nyuma yo kuvuga ayo magambo akomeye, ngo yahise ahamagara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kinshasa, abwira Tshisekedi ndetse na Sebarundi ko bakwicara bakaganira. Ni ikiganiro ngo cyamaze amasaha abiri baganira ku buryo bahungabanya umutekano w'abanyarwanda. Nubwo bitegura guhungabanya umutekano w'abanyarwanda, ibyo RDF yaberetse mu karere ka Rubavu ubwo bageragezaga kurasa ngo binjire mu Rwanda mu karere ka Rubavu, ubwo hari tariki 27 Mutarama uyu mwaka, ndakeka ko batazabyibagirwa. Kayumba Nyamwasa, umunyabwoba wa mbere ukunda kwihisha, umugabo usazanye amacakubiri ndetse no kubiba urwango mu banyarwanda. Abanyarwanda bamwibukije ko ibyo avuga bitazakunda, kandi ko ibyo avuga ari ukumena ku rutare amazi, ngo dore ko nta kintu na kimwe yakora gateranya abanyarwanda ndetse na nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame, umugabo Imana yishimira. Nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame wagiye agaragaza yuko Kayumba Nyamwasa ashaka gutera u Rwanda, yewe ko ari n'umuyobozi mukuru wa FDLR. Ubwo Kayumba Nyamwasa yakoranaga ikiganiro n'uyu mugabo kuri Twitter, ntago yigeze yemeza neza ko ari FDLR, yagiye abihakana avuga ko ari ibirego u Rwanda rwamureze mu bihe bitandukanye, ngo bitewe ngo no kutamwishimira, yewe bitewe no kutishimira ubuyobozi bwa nyakubahwa perezida Paul Kagame, ngo wari ushaka kumuyoboresha igitugu, ngo we agahitamo kwigendera. Kayumba Nyamwasa yagarutse ku rupfu rwa mugenzi we Karegeya, ndetse n'uburyo Kayumba Nyamwasa yafatishijwe na Karegeya gushakisha ibyangombwa byo kuba impunzi hariya South Africa. Wibutse ko South Africa ya Ramaphosa ifatanya na leta ya Ndayishimiye na leta ya Congo kurwanya M23. Wibutse ko Ramaphosa yahigiye u Rwanda ko azarutera kugira ngo yihimure ku Rwanda, dore ko ashinja abanyarwanda kurasa abasirikari be bari he hariya mu mujyi wa Goma mu gihe cyo kugarura amahoro, ubwo abasirikare be bagerageje kurasa kuri M23 kugira ngo idafata umujyi wa Goma. Abari abasirikare barasaga kuri M23 batunguwe no kubona urufaya rw'amasasu rutagiye kuzamuka. Abakongomani FDLR, Wazalendo n'abarundi bari bahawe operasiyo yo kurasa umujyi wa Rubavu bakawusiba ku ikarita, ariko ntabwo byaje kubakundira. Nyuma y'uko ingabo za Ramaphosa zitsinzwe ku rugamba, ngo zakiriwe bikomeye cyane n'uwo bita Kayumba Nyamwasa muri South Africa, ngo arababwira ati mwagerageje gukora akazi, ngo kandi mwatweretse hari intege nke z'u Rwanda ngaho dushobora kwinjirira. Mbibutse ko u Rwanda ari kimwe mu bihugu birinzwe hano muri Afurika bifite ubutasi bukomeye, aho utekereje gutera u Rwanda uri hose, nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko azahagusanga, kandi n'abagaba bakuru b'ingabo nka Fande CDS Mubaraka Muganga yavuze ko u Rwanda ari igihugu gito kitagomba kuberamo imirwano, ahubwo wowe nutekereza gutera u Rwanda uzaba uhaye akazi gakomeye bakagusanga aho uri. Kayumba Nyamwasa nyuma yo gutangaza amagambo akomeye, ngo yerekeje muri leta y'u Burundi kuja kugana na FDLR ziri kwitoreza mu ishamba rya Kibira, ngo yiteguye gutanga isezerano rye ryo kurimbura u Rwanda n'abanyarwanda. Ariko ngo bino byose ngo bikazakorwa abifashijwemo na leta y'u Burundi ndetse na leta ya Chilombo. Ni leta ya Chilombo yumva ko ibonye umwanzi wese w'u Rwanda aho yaba ari hose yamufasha, nguko n'ubundi perezida Evariste Ndayishimiye yatangaje amagambo akomeye ubwo yari ari Kinshasa, avuga ko yiteguye gufasha urubyiruko witeguye gukuraho ubutegetsi bwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ariko n'ubundi uyu mugabo yageze nyuma arivuguruza arabihakana, avuga ko ntabyo yavuze, ariko koko internet irabika. Bahise babimwibutsa, bamukina n'ikiganiro yakoze, bamubaza niba ari korone ye, bamubaza niba atari perezida w'u Burundi baba barahinduriwe, bakaba baramuzaniye korone basa, akaba ari ivuga ayo magambo akakaye anateye ubwoba. Ni nyuma gatoya yuko umwe mu banyamakurukazi wari utangaje amakuru akomeye yuko leta y'u Burundi yatanze imihoro ku mbonerakure kugira ngo batangire kwivuna bari mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abanyarwanda bari hara mu gihugu cy'u Burundi, yakatiwe imyaka myinshi, dore ko yafunzwe tariki 13 z'ukwezi kwa Mata umwaka wa 2014,
ngo yewe akaba afunzwe nabi cyane, isaha n'isaha ashobora no kubura ubuzima. Uyu bakaba bamwita Sandra Umuhoza. Uyu rero Sandra Umuhoza arunga mu gihe bagenzi be avuga ko n'ubundi leta y'u Burundi ngo yiteguye gutsemba, akaba ariyo mpamvu batanze imipanga, imihoro misha ku mbonerakure kugira ngo zijye gukuraho abanyaminembwe. Uyu munsi rero tukaba duhise twirukinyira muri Minembwe. Minembwe bafite ubwoba bukomeye cyane nyuma y'uko bumvishe ko Kayumba Nyamwasa yamaze kugera hano mu gihugu cy'u Burundi gutanga oda yo kubatera ndetse no kubarimbura, ngo dore ko Kayumba Nyamwasa yanga abanyaminembwe cyangwa se yanga abanyamurenge urunuka. Ni ngurwango Ndayishimiye nawe afitiye bano banyamurenge. Hari ikibazo kimwe uhita wibaza, ese abarundi bose bishimiye kuba inkoramaraso? Ese abarundi bose bishimiye kwitwa abajenosideri hano mu gihugu cya Kongo? Reka nkubwire ko abanyamurenge nibwo bwoko bwonyine kuri iyi si ya Nyagasani buhanganye n'ibihugu bitatu bitandukanye, harimo igihugu cy'u Burundi, hakazamo Ububirigi, tutibagiwe na Repubulika na Demokarasi ya Kongo nk'igihugu cyakabaye kibarengera ariko cyabashumurije abanyamahanga bitewe n'indonke n'ibyo bashaka kugeraho kugira ngo babatsembe babakure hano mu gihugu cya Kongo. Ni imyaka myinshi isize abanyamurenge babarasa, ariko byatangiye gukomera cyane mu mwaka wa 2017. Ni abanyamurenge bakomeje kwisanga mu mirwano ikomeye cyane na leta yabo mu buryo bwinshi batazi, bazira uko bavutse, bazira uko babayeho, abenshi bashinjwa ko ari intasi z'u Rwanda ngo zagiye gutera ndetse no gutata leta ya Kongo. Abanyamurenge bakubwira uburyo perezida w'u Burundi yambukanaga n'imbonerakure bakaza bakica abanyamurenge, dore ko ari n'abanyamurenge benshi biciwe mu Gatumba. Bavuga ko bino babirambiwe, ariyo mpamvu beguye intwaro bahitamo kwigira twirwaneho, bahitamo kurwana ku baturage babo kugira ngo barinde umutekano wabo. Reka nkubwire ko Minembwe iri hafi ya Uvira ndetse Uvira ikaba hafi ya Bujumbura, ngo nibakomeza kugwanya iyi twirwaneho M23 iramanuka imbere ku mirongo y'imbere ku rugamba, imanuye intwaro zidasanzwe zo gufasha abanyamurenge kwivuna umwanzi, bagakomeza kuguma muri aka gace kabo ka Minembwe, ibiza gushira Uvira mu kaga, Uburundi bugatangira gukizwa n'amaguru. Ubwoba bw'abarundi, ingabo z'abarundi, yewe n'abaturage b'abarundi ko M23 yakwigara umujyi wa Uvira bwaba bufite ishingiro. Nibyo koko ntibibeshe. Mu gihe M23 yakwigara umujyi wa Uvira, ni uguhita ifunga umupaka wa Uvira werekeza i Bujumbura. Abarundi umupaka wabasigaranye ni umupaka umwe ubahuza n'igihugu cya Tanzania. Icyo perezida w'u Burundi atinya niko hahita haba imyigaragambyo ikomeye cyane yo kumukura ku butegetsi, bumwe mu baperezida utarigeze ubana neza na M23. M23 ikaba yafasha ako gace gashobora gushira ubuzima bw'abarundi mu kaga. Ndabibonera mu mboni ya kure, ngabona perezida w'u Burundi ahunze igihugu nyuma y'uko akoze ikosa rikomeye cyane ryo kwataka M23 mu bice bitandukanye nka za Gasheberi ndetse n'ibindi bice ndetse na za Gicanga, akabatwikira amazu, yewe akaza kurasa M23. Yewe murabizi ibyo M23 yakoreye ingabo ze z'abarundi hariya ku musozi wa Mushaki, akabamanukana Karuba, akabasanga Sake, akabarenza Goma, akabarenza za Kavumu, akabambukana za Gatogota. Uyu munsi wa none akaba yarabarengeje za Kabanyora ndetse n'ibindi bice bitandukanye. M23 ku muvuduko idasanzwe yerekeza za Minembwe gutabara abanyamurenge bakomeje guhohoterwa ndetse no kuraswaho bikomeye cyane. Ngo drone zakomeje kuzamuka mu birere bitandukanye, kandi zari drone nyinshi, zimwe z'ubutasi, izindi ziminja urufaya rw'amasasu ku banyamurenge. Abanyamurenge bakomeje kwigwanaho, yewe baza no kwambura ibikoresho byinshi ingabo z'abarundi. Muri ibyo bikoresho byinshi bambuye ingabo z'abarundi harimo imbunda ziremereye abarundi bifashishaga mu kurasa kuri twirwaneho ndetse na M23. Abarundi nabo ntibishimiye ibyo Sebarundi arimo arapanga, yewe arimo arakora. Ntibanishimiye ko Kayumba Nyamwasa agira mu gihugu cy'abagiye kuganira na FDLR ndetse n'imbonerakure ziteguye gufatanya nawe mu kurwanya ubutegetsi bwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ngo dore ko bateguye umugambi ko Uvira igifatwa ngo nabo bazahita binjira mu Bugesera ngo bakaza gutera u Rwanda. Ariko reka nkwibutse ko umunyarwanda yabwiye abanyarwanda bagenzi we ubwo yari avuye mu gihugu cy'u Burundi ati igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega. Nibwo yikojeje
iy'ibicu atora ingabo ndetse n'icumu yerekeza mu Burundi abafashe Bugesera, Bugesera bihindutse u Rwanda. Ibyo rero ntibizigera bikunda, muryame musinzire kuko nyakubahwa perezida w'u Rwanda yakomeje kubitangaza mu gihe gitandukanye. Isozo ndetse n'ubuzima bwa Kayumba bwaba buri kugana ku musozo bitewe n'ibyo arimo arategura n'urwango yanga abanyarwanda n'u Rwanda. Yego nibyo, Kayumba Nyamwasa ashobora kuba arimo arahumeka umwuka wa nyuma yo gutangaza amagambo akomeye yakisaga mu gihugu cy'u Burundi agiye gushigikira FDLR, kandi twibukiranye ko mu ishyamba rya Kibirira inkuba zahakubitiye zitarajya kure, ni umusozi muremure ugwamo imvura ngo yewe ubarizwamo n'imirabyo myinshi. Inkuba isaha n'isaha ishobora gukubita igahitana ubuzima bw'umunyepolitike wigize ikinana agahunga u Rwanda ariwe Kayumba Nyamwasa, akaba agashoza ntambara, akaba agateranya abantu hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho yagiye agaba ibitero bitandukanye ndetse agapanga n'imigambi itandukanye yo gukora ubutegetsi bwa nyakubahwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame, dore ko ari n'umwe mu bashinja ko u Rwanda rufasha M23, dore we ko atanemera ko M23 ibaho, ahubwo yemera ko M23 ari ingabo z'u Rwanda ngo zagiye gucukura amabuye y'agaciro ndetse no gutera ngo leta ya Kongo. Murakoze cyane, ibiganiro byacu nakagaruka, nizere ko mwamaze gukanda subscribe. Turi abambere mu bambere mu bijyanye n'umutekano, politiki na diplomasi, weza amakuru acukumbuye akugeraho ku gihe kandi amakuru ya nyayo kandi yizewe. Murakoze cyane.